Mwaramutse mwiriwe mumeze neza tubahaye ikaze ni kuri Ndiyo TV show hanyuma rero turabakiriye muri uyu mugoroba nizere ko muri amahoro ku diaspora nyirango ubu nibwo bitangiye gucya nizere ko muri amahoro nizere ko mushima Imana tubahaye ikaze kandi uyu munsi dufite umutumirwa urenze uyu we tuzatubana kenshi nadukundira bitewe n'umwanya we tuzatubana kenshi gashoboka hanyuma rero turamwakiriye ni umukinnyi wa filme ni umustar uri tutaravo Nanjye kuba filime bitaribuka ko uyu muntu arenze filime. Uyu mutipe ni umuyobozi mwiza kuva nabaho ntarabona. Ni umuyobozi mwiza mu bukwe kandi akorera make wasibye. Make cyane. Nagerageje inote ya 5 sa muradiringa kuva kuri 5 sa miri kumanura. Uyu mutipe ariko nanone ntago ari munsi y'amafaranga yaya ndayuduceri. Ariko ni umuyobozi mwiza. Ahantu hose namubonye abantu yakorenda bazi ni benshi mumena comment muri muduhe comment murebe ukuntu mwumva ukuntu mwamwishime by the way nawe mutumirwa wa mbere tugeze kuri televiziyo yacu tugwaye ikaze wisanzure hanyuma rero ikaze so turabashuhuje twishimiye kubana namwe kandi mwatugira icyo uzuvuga ikinyamurenge uzukivuga Shira mugombe. Ninje wambe. Arengeze ntiyamura twishimiye kongera kubasuhuza yambo abantu bari za Nairobi abantu bari muri America nyamunaga ndabakunda. Abantu bari imene. Ayo murugo na wambere. Gatura bakunda kandi ga Yesu yongera bamugisha. Kandi nawe mama wanje ndagushimiye ngira ikizere. Murakoze cyane. Ah ukama wongera kuntumira kazi no tibyari byoroshe. Ariko ga Byakunze. Byakunze kandi. Yashobotse. Kandi ga n'umuntu wafashe ibintu by'amashusho. Umuntu bamwita Eri Pro. Kandi ngo nawe wakeneye mu diaspora. Ndaza kumusengera. Eri Pro wanjye ni umusore mwiza ukiri muto. Uko nyine uzubona abasore barebare aragusumba ko wabibonye. Aragusumba umusore mwiza w'igikara. Nagashaka mu diaspora cyangwa umuntu naka yishakira umugore that's it nta nubwo mushaka beta ariko ari kwisura wanje gana musengeye abo mu diaspora yenda bisko na fiance afite so mome akantu ka ka message mu gikari mbahe bahe pass ari ukuntu ngo mire muvuga ngo mari kwisoko none mama twishimiye ko mwadutumiye Imana ibaho umugisha ntago hari igihe nyine ushobora gutekereza ko umuntu mwabana ntibyorohe ariko so ntekereza ko atari bigusa dufite ni wenda turaza kugira umwanya wo kubabwira n'izindi plan ziri imbere yego ariko mbere na mbere twishimiye kubana namwe murakoze cyane twishimiye kubana namwe shante twadushimira abantu bagiye gukurikirana izi visages zacu aya masura kugira ngo mubone ko so ubundi avuye ko umuntu ambwiye ngo ndi mwiza murabona ko turi beza ibi bintu byacu so ni ibintu byacu so mani bamuje hanyuma rero muri make tube turetse kwinjira mu kintu nyamukuru tugiye kuvugaho ahubwo duse n'abavuga kuri kariyeri yawe uri muntu ki wakoze ibikorwa byawe umaje kugaragaramo ibyo wumva uri proud ukavuga ati byose ariko hari no kuntu warakoze muri project ukavuga ati hari akantu ntakoze neza ahombaga kuba narakoze uri muntu ki muri societe kujya babano atareba filme cyane babazi inkeya bavuge tuyu muntu ifilme ndajya kureba kwawe kwako seriously abantu muri kumubona hano muri filme abarenze I'm telling you ikariwe ya turabashimiye hari igihe nyine umuntu aza urukwavu umuntu ajya guraha ahera ariko nakunze ibintu bya sinema nyarwanda cyangwa se ibintu by'amafilimi kuva kera nabitangiye bibiri karindwi bibiri karindwi ubwo wari ufite imyaka ingahe nari mukuru ngubu rwose urumva ndi hafi ndimo kurenga atandimo kujya muri ka urumva uhewe kwiheba 2007 okay ufite inararinyoye ufite inararikinnye ewandoya filimi ya mbere nakinnyemo ariko hari ukuntu twajya ari filimi yabaye twakinnye ya jenoside 2006-2006 niki dukinamo biraho nyine aho amagi yageze igihugu
yarewe niya nkaye sebaye ntintinyura nza gukina mu ndi bituho rwanje ngira ngo banshi niyo bamenyemo nitwe rwanje yaranakunzwe cyane nitwe rike mfite makarori kadashamaje ari kugakora neza eh cyane ura mwambonye ntabwo ariko ndi muzima busanzwe ntawe ari abantu tujye dukunda bakunda kumbaza ngo mbese ko unaktinze ndi umugabo ngo w'indaya ngo ayira ni rore nyuma ya filimi nyuma ya kamera murabizi ko tubana so nyuma yiyo nakinye muri bita bishop ndi umupolisi bishop family yego ica kuri canal peace muri channel ya zach tv yego nakinye ndi umupolisi eh filime yabaye nziza nza gukina muri afrikanda wakinye muri afrikanda umwana wa president wa zimbabwe guys I'm telling you mutipe ni cyamamare ndi munda kina muyo bita shenge aba babishobano bayikurikirana ku YouTube ni wanikamo shenge sales nayo kandi shenge ni filme nziza cyane ryoshye ubu niyo ndimo gukinamo harimo abakinnyi ba batanze muri kariyeri ariko cy'ingenzi nuko umuntu aza afite papasi n'icyo icyo akeneye ariko ngewe ntabwo naje muri cinema ijana ku ijana nkurikiye amafaranga bongera ijwi umbwira abanyarwanda ngo baje muri sinema ukurikiye rero ndimo kuvuga nti ntabwo naje muri sinema ijana ku ijana ukurikiye ku mafaranga washakaga iki rero kubera ko ubundi ushatse amafaranga buri bintu ubura ubumuntu ariko iyo ufite abantu iyo ufite ubumuntu ugira ibintu rero mbere na mbere nabanza kwibaza ngo ngewe bade onitwa cizirungu Vincent ari natangiye nta tarivuga amazina rivuga ndu mugabo mfite abana batatu bana wange mukuru afite imyaka 16 ndafite 9 ndafite 6 bise bintera amatsiko yo kumenya imyaka ufite eh umfura afite 16 yego eh ya ra aza kura turonko mu mwaka so urumva impamvu naye mvuze ngo yuje ubundi nokumenya ngo umukinnyi runaka ugiye guhamagara ngo aze muri proje umukinnyi iki dufite abantu bashaka kuza muri industry basaba bashaka kuza muri sinema ariko dukeneye kubanza kubona babumbuke bafunguke tubamenye uyu mwanya umuntu aguhamagara kubera ko hari link yawe yabonye hari uko yakubonye rwa rwakuzi akavuga ati wenda nkeneye bagari nkeneye cyane ko n'abakinnyi bashyashya bagorana mu gukina urumva rero wende ikintu nabanza kubwira abantu bataraza muri sinema nyarwanda mwiza mupefura ku mafaranga muze mubanze tumenye ngo Ivete ni muntu ki muri sinema nyarwanda se namuhamagara nkeneye kuko nkiniri irore se uko arishoboye ariko kubera ko namubonye yaba ishoboye rero niyo mpamvu ugize izina cyangwa imaze ntekereza ko abantu badutanze muri sinema ba papa sava abandi kuva kera tubareba twabonaga nyine ibintu barimo gukora birenze mbese ukibaza ngenzi n'inshuti yanjye niwe twize gukina na filime twakinanye niba yitwa gukira n'urugo rwanjye twarakinanye ariko ngewe namubwira ko ubundi uko ameze visage ye luku ye uko agaragara ariyo rumudo wanjye abantu benshi nyine baravuga ngo arakanganye ariko biba byiza kujya mu bintu ubirimo rero nuko nije muri sinema mu buzima busanzwe tuve muri kariyeri yawe uyu munsi hari abantu benshi duhura bakavuga ngo kuba umugabo akora ngo nibyo bimugira umugabo kuba umugabo yinjiza ari provider ariko kandi ngo kuba umugore ari gukora cyane abagomba gusuzugura umugabo kandi ku rundi ruhande niba umugabo nta kintu yinjije ngo akeneye icyubahiro mva umbwize ukuri iyo topic narebye mu bantu bose tuziranye ndavuga ati kanza niba umucaba ndabizi arankora amakazi fasha abanyarwanda nabura guys nibirangira nyine tutumvikanye nyine ubwo turaba tutumvikanye ariko nibi narangira twumvikanye nta oya nta bintu byo kumvikana atega amatwi umuntu mbwira uko byagenda kose aho byaca hose ntahitaye umugabo yakora atakora mu mugabo
Umugabo yakora atakora. Ya nubwo yabagendera mu kagare gutya. Ni umugabo. Ubikura ese ubisoma. None se ahubushingira kuki uvuga ngo umuntu azaba umugabo ariko yinjiza amafaranga cyayakoze. None se reka nkubaze ikibazo. Mbaza ndagusubiza. Bibiri iravuga ngo umugabo ni umutwe w'urugorwe. Umugore akaba umutima. Kandi uyu mutwe utatekereje urumva? Umutima nta kintu wakibwira. Wakibwira iki? Fasha kubyumva wakibwira iki? Kuberako niba ngiye mu mugore ndi buje kugisenga byara. Sibyo? Ngiye mu mugore nkoze ibyo nkakoropa nkagufurira imyenda. Urumva? Kabare nubwo nawe afite umukozi ariko nkamushaka nkamuzana mu rugo ari ngiye wari ku mutwe urumva? Nkamukora mpaka narangiza ngaruka inyuma ngakwitaho narangiza ngajya no guhiga amafaranga nzaryama ryari nzita urya iyo iyo umugore wenda abantu b'inzego za leta banyihanganire umugore nubwo yaba ari major umugabo we akora akazi runaka umugore akimara kwinjira mu rugo arenze gate za taito ya maranka ya titrios isigara inyuma gate akinjira nk'umugore ibyo nibyo bishenye ngo nyinshi hanza please reka mbabwize ukuri wowe uragira uti umugabo ni yaba ari majora umugore ari majora iyo yinjiye mu rugo amapeti yose aramanura akaza kuba umugore mu rugo tega amatwi gato baburetse icyo kiri mu bintu bishenye ngo nyinshi hanza aha zitari umwe zitari ebyiri zitari eshatu zitari enye why kubera iki umugore aragira gutya akabana n'umugabo bakabana mu buzima bubi akanya gato umugabo akikokora sibyo akagerageza ku buryo byibuza kuri umugore kuri revu yari ariho akajya kuyindi wa mugore wabo umaze gutera imbere ugahita wibagirwa wa mugabo mwabanaga ugatangira kumva ko agomba kuba umukozi kubera ko yembwa 500 ahembwa senkani ukumva ko ari ugomba kuba umugore ko mugabo never ese reka nkubaze mu gihe ibintu byinshi cyangwa ibintu bikomeye ari byo bikorwa n'umugore kandi twese turabi nubwo rega waba ari kokoye kajana kuki se udasiga imbaraga zikwiruka nubwo imbaraga nubwo yaba rubatse inzu nubwo aramenye beto nubwo yaba twari imodoka ikazi kamena imicanga hano please ni umugore mu rugo ukwire kumenya ko abana baryamye ukwire kumenya ko umugabo yabyutse akanya ukazi nimba hari breakfast umugabo yagomba gufata akamenya ko yifashe nimba atashyano akamenya ko yananiwe nimba afite umwenda zambara agomba kubimenya izo ngeso mwihaye ariko ntabwo ari ingeso kuko rero reka ni ingeso kuri ukure reka ntabwo nakumva kubera iki wowe uri umugabo urabizi kuri umugabo yego inshingano z'umugabo se nizi tuvuga niba ngiye ubwanjye ari ngiye gukora ibintu biremereye mu rugo wowe inshingano zawe nk'umugabo nizi uzuko kubera ikiganiro numva ahubwo nteje umuyaga numva umuyaga utangiye kumara amatwi tega amatwi mbikubwira kari reka tuganire nge tuganire abantu bakuru sibyo tubwizanye ukuri umunyarwanda bavuze ngo uteye ibuye mu gihuru ikishe muri cyo kivumbuka ibyo biri mu bintu bishenye ngo hanze hano abagabo hanze aha reka mvuge ngo bararengana baravunika sibyo uyu munsi ntekereza ko wa mugore we ntabwo washatse umugabo wawe nimba waramushatse nta kazi afite wamusanze ubizi iyo utaramukundaga ntabwo wari kumusanga erega bakeneye kubishyiramo umujinya kubera ko mvuga ngo ngiye ikintu ndi kukumvisha utari kumva kugeza ubu tuvuge ngiye nawe tubanye uri umushomeri yego ndakwemeye nanaguhisemo sibyo cyangwa tubanye ufite akazi inyuma karabuze ndabyemeye ndanabyakiriye sibyo ariko wowe mugabo nkabona ntabwo ufite kuraje zo kujya gushaka akandi kazi swati kabe gaciriritse ariko ugakore nk'umugabo mbone ko nawe nyine uri umugabo uri gushaka iterambere ry'urugo ahubwo uricaye uraryama oya reka ngiye ku kazi ngusize mu nzu ninde uri mu rugo ni umugabo ninde uri mu rugo ni umugabo haryo none se noze utekereza ko amahirwe mwagize aramwe aburetse gato nturi umugore ndi umugore sibyo ego ubu uyu mwanya ngewe ndi umugabo nkaba nta kazi mfite wana ntago nagute none se wemera ko hari abagore barimo guta ingo zabo kubera ko abagabo bakennye barahari none se ubwo n'ubwenge cyangwa ni ukubera ko bimunaniye kubyihangana rega hari none se kwihangana ni iki kwihangana ni iki nimba warafashe umwanzuro ukava iwanyu sibyo wowe ukava iwanyu ukaza tukabana nibyo usanze dufite ubuzima sibyo